agira ngo tuganire twitonze, unkurikire witonze, nanjye ndagerageza kuvuga gakeya nitonze kugira ngo tubashe kumvikana. Tugiye kurebera hamwe urusengero rwa gatatu n'intambara ya Armageddon. Intambara igomba kubaho mu gihugu cya Isiraheli, amahanga yose agatera Isiraheli, ariko Imana akaba yirwana iyo ntambara. Turaza kuyibona. Ni nyuma y'uko hari inkuru mbonye zicicikana hano mu isi zivuga ko papa ngo ari uw'112 hari igitabo cyanditswe imyaka myinshi ishize mu kijana cya 12 kivuga ko abapapa ujye bazakurikirana, haza ikintu twakwita saga cyangwa twakwita ibintu by'imvururu, bavuga ati papa yaba ariho wa nyuma kuko n'112 nk'uko urwo rutonde rwa Maraki rubivuga. Bituma nibaza ndavugana, ariko ubundi ni ubuhe buhanuzi ububura cyangwa se tugitegereje kugira ngo hariho umuntu avuga ati Yesu Kristo noneho ageze ku bicu, nubwo ubutumwa bwacu n'ubundi bwo kubwira abantu ko ari hafi kugaruka kandi koko n'ibimenyetso birahari, ariko se n'ubuhe buhanuzi butarasohora mu gihugu cya Isiraheli? Ni ikihe kintu abakristo bagitegereje cyangwa se Bibiliya ivuga kitaraba kiri mu byanditswe byera? Mu byo nagerageje gukusanya no gushaka amakuru ndetse no gusoma Bibiliya, nabonye ikintu cyitwa intambara ya gatatu, niba ari uko umuntu yayita, cyangwa se intambara ya Armageddon, ndetse n'urusengero rwa gatatu rugomba kubakwa muri Isiraheli, urwo Antikristo azicaramo akita Imana nk'uko byahanuwe. Tugiye kugenda tubirebere hamwe. Ndagira ngo nkurikire muri iri somo ry'ubuhanuzi. Ubuhanuzi ku rusengero rwa gatatu. Ubundi Bibiliya ivuga ko mbere y'imperuka hazubakwa urusengero rwa gatatu i Yerusalemu, niho Antikristo azaza akicara akita Imana. Urwandiko rwa kabiri rwa Tesalonike 2:3 kugeza kuri 4, ati kuko atazaza atabanje kuza, mbega abantu babanze bareka Imana, umwanzi azicara mu rusengero rw'Imana yita Imana. Muri Danieli 9:27 azajyana isezerano n'abatari bake mu cyumweru kimwe cy'umwaka, hanyuma mbega azanduranya urusengero cyangwa azahindanya urusengero. Birategwa na Bibiliya wakoresheje. Ibyaheshuwe 11:1-2 Yohani abwirwa gupima urusengero rw'Imana. Hari urusengero rwariho icyo gihe, cyangwa se urusengero ruzabaho mu gihe cy'imperuka yabwiga ko yapima. Urusengero rwa mbere n'urwa kabiri nizo nsengero tugiye kureba ubundi zabayeho, none turebe n'ubwo rwa gatatu rutarubakwa. Urusengero rwa mbere rwubatswe na Salomo, rusenwa na Babuloni mwaka wa 546 mbere y'ivuka rya Yesu. Urwa kabiri rwubatswe n'Abayahudi batashye bavuye mu bunyage, bararusana, ariko mbere rwubatswe mbere ya Yesu nabwo, ariko ruza gusenywa n'Abaroma mu mwaka wa 70 nyuma ya Yesu. Urusengero rwa gatatu ntabwo rwo rurubakwa. Uru nirwo rero abahanuzi cyangwa se ubuhanuzi buvuga ko ruzubakwa mbere y'uko Antikristo yigaragaza, kandi ko ruzubakwa mu gihe cya nyuma cy'imperuka. Ubwo rusengero na n'uyu munsi ntabwo rurubakwa, ariko tugiye kubanza tubirebere hamwe. 2025 uyu munsi niho n'umwaka turimo, aho iyi tempo igeze yubakwa cyangwa se itegurwa. Amakuru ahari avuga ko Yerusalemu cyangwa se igihugu cya Isiraheli kirimo gutegura ibikoresho ndetse kimaze no kubyegeranya byose bizakenerwa mu kubaka urusengero rushya. Abatambyi ngo barahari, baratoranyijwe, bega ubona ko batangiye kwegeranya ibintu by'ibikoresho kugira ngo bazubake urusengero. Ibintu byose bisabwa byaregeranyijwe, kuko umugambi wo kubaka urusengero uri hafi urwa gatatu. Ariko kandi ahantu bashaka kurwubaka
nanone hari ibintu bisa nk'ibikorwa by'abayisilamu bakeka ko bishobora kuzatera intambara ikomeye cyane. Hanyuma ubwo n'urusengero rwa gatatu nabwo rutarasohora, rutarubakwa, ariko ibikoresho ngo byarakusanyijwe niyo makuru ahari, ndetse rwose biregereje. Urumva rero ko imperuka n'ubundi cyangwa se antikristo ku mugaragaro urumva ko byegereje, biri hafi. Hanyuma rero intambara ya nyuma mwagiye mugenda mwumva yitwa Armagedoni, iri ibyahishuwe 13 ngo hahurizwa hamwe ingabo ahantu hitwa Armagedoni. Hanyuma muri Zekariya, kuko ari nacyo cyanditswe kiraza guhagarira ibyo turasoma byose, Zekariya 14:2-4 ati nzahuriza hamwe amahanga yose kurwanya Yerusalemu, Uwiteka azasohoka arwane n'ayo mahanga. Mbega ngo amahanga yose azahagurukira kurwanya Isiraheli, ngo ariko Uwiteka ni ubwe uzirwanira iyo ntambara, ngo amahanga azayitera. Tumaze tubona Irani, Isiriya n'Uburusiya ndetse n'abandi mu birasirazuba bwo hagati bigeze kwivanga, cyangwa se bavuga ko banasinyira ubushyikirane bwo guhagarika Isiraheli. Mbega kumva ko Isiraheli idafashije cyangwa se kuba bayibona atari ibintu bibashimishije. Abayisilamu benshi bakunda kubona Isiraheli nk'igihugu kitemewe imbere yabo. Isiraheli ifatwa nk'imbarutso y'intambara y'isi yose ya gatatu. Ku banyapolitike benshi niko babona igihugu cya Isiraheli, ariko nyine ni igihugu Imana yatoranyije. Imana izarwana intambara ubwayo. Ibyashuwe 19:11-16 Yesu azagaruka n'ingabo z'ijuru, azarimbura antikristo n'abamukurikiye bose. Bari ku rwa 2 Tesalonike 2:8 azakiza Abisiraheli, abantu bazamusanga baturutse mu mahanga. Zekariya 12:10 icyitonderwa aho isi igeze uyu munsi, nababwiye ko ibikoresho by'urusengero byamaze gukusanywa, byamaze gutegurwa. Ingabo z'amahanga, Irani, Ubushinwa, Uburusiya, mbega zikomeje kwivanga muri Middle East, burasirazuba bwo hagati. Isiraheli imaze kugarurirwa yamaze kwigarurirwa n'abantu bega bazana ibintu by'ubwitwazi kugira ngo bazayishoreho iki intambara. Mwaka wa 2024 ushize wabonaga koko iyo ntambara ishobora kuba igiye wenda kuba yatutumba. Abantu ukoze Imana benshi ndabyibuka icyo gihe ahantu narindi barambwiraga ati wa mwana we babasaza bakuze atugiye kureba ibintu bibi cyane, ati mwebwe mu kibato yamugiye kubona ibintu bibi cyane, ati niba batangiye kurasa muri Isiraheli ati mugiye kureba ibintu bibi cyane. Murabyibuka igihe niba ari Hamas yarasaga muri Isiraheli, hanyuma Amerika igasama ibisasu cyangwa se ikabihagarika. Icyo gihe babibwiraga ati mugiye kureba ibintu bibi cyane mwabana mwe, ati bira bintu byarahanuwe, nta kabuza Isiraheli nishobora kujya gutsindwa, Imana izayigwanirira. Kandi Isiraheli imaze kugarurwa n'abayahudi benshi batuye mu mahanga. Isi yose usanga bafite gahunda yo gushyiraho ubuyobozi bumwe bw'isi, ndetse ngo n'ubukungu bumwe n'ifaranga rimwe. Ibyo byose bikaza mbere ya antikristo kugira ngo yigaragaze, nubwo ahari kugira ngo yigaragaze ku mugaragaro. Abakristo rero dukwiye gukora iki? Dukwiye kuba maso, tugasoma ibyanditswe byera, tugasobanukirwa, tukinda kubeshywa n'ubuhanuzi bw'ibinyoma, uko Matayo 24:24 yabivuze. Muri tukisenga tukitegura umwana w'intama ari we Yesu Kristo. Azaza kandi ntabwo azatinda, nk'uko yabisezeranye natwe, azaza ntabwo azatinda. Haleluya. Yego, niko Bibiliya ivuga ko Yesu Kristo azaza ku bicu. Uko byagenda kose Yesu Kristo azaza, azize ku bicu, ntabwo azatinda. Ntago ari ubwo buhanuzi gusa bubura kugira ngo
wenda tuvuga ati imperuka iregereje cyangwa se umwihariko wa Isiraheli. Isiraheli hari ibintu byinshi Imana yibwira bitaraza, ariko ibyo bintu ni ibintu by'ingenzi nashatse kugira ngo nse nk'uvugaho, bisa nkaho birimo biratutumba mwumvise kuko urusengero rwamaze kujya gutegurwa ibikoresho urwubaka. Yego, ubuhanuzi butarasohora ni bwinshi, harimo kugaruka kwa Yesu, sibyo? Kugaruka kwa Yesu, n'ubwo rusengero, ndetse n'iyo ntambara y'Amagedoni, intambara bazagwanya Isiraheli, ko ibundi Isiraheli igarangira Imana irwaniriye, Antikristo akicara mu rusengero. Ibintu nk'ibyo, ubundi buhanuzi twavuga butarasohora, hari Antikristo. Urwa TV vuga butumwa.